Action by Nziza ko yari match nziza ku mpande zombi ni match twifuza gutsinda mu byukuri kuko urumva ko ni twatangiye match ya mbere turayitakaza so twaje muri match dushaka iyo nsinzi kugira ngo byibuze natwe dutangire shampiyona neza ndetse tunabonera no gukomerezaho mikino iri imbere so navuga ko twabonye amahirwe yo gutsinda ariko nitwanzwe byabyaza umusaruro turashafitemo wenda yo weakness yo kudatuza imbere y'izam ariko ngira ngo buryo twinjiye muri match bwari buryo bwiza tactically twari beza Rayon Sport yari nziza nayo hanyuma igitego dutsinzwe cyo navuga ko ni igitego twari twa ni ikosa twari twanarije neza kuva na mbere twari tubizi ko turangara gatoya kuribonana ko akenshi ntabwo akina sohoka ahubwo akina yinjira so ngira ngo second pressure ntabwo yabaye nziza ko pressure ya mbere yari ihari ariko amaze kwinjira pressure ya kabiri ntabwo yayihasanze urumva ko yari yateye umupira ngira ngo yitonze ari wenyine so hano nkariya ko ikosa nkaririyo mukinnyi nkuriya ngira ngo yagomba gukora ikinyuranyo navuga rero ko ari ni ikosa ubwacu navuga ko twaruzinze focus gatoya hanyuma ya small details nko ku mamacha nk'ayangaya then ikora difference yes coach ndakubaza ikibazo ariko mu buryo tunabihuza wenda na past gato kuvura ino muri equipe nationale n'abatoza bahari ubu bikunze kugaragara ko tubura ibitego cyane mu Rwanda kuri ba rutahizamu nanabibonye kuri bande touche wakomeje kenshi cyane kwikorera amaboko kutishimira uburyo abasore bagera muri box ariko ya ntego nyamukuru yo gutera mu izamu ntikunde ukime mu buryo buri group ariko nanakigarukeho particulier mu equipe ya police amashufite arahagije kugira ngo ufashe ikinyuma cyo bya ntabitego mu bonye kandi mugerageza gupenetra ntibikunde hanyuma nk'umuntu waciye muri national maze no gutoza amakipe menshi mu Rwanda ikibazo kiri global biterwa n'iki ya ngira ngo ni ikibazo nko kubivuze kitari iki uyu munsi ni iki gihe gishize kinini ngira ngo rero bisaba ko duhozaho abakinnyi bacu wenda navuga ko ntabwo bigirira icyizere cyane baba wenda over excited ntekereza ko rimwe na rimwe bashobora kuba batekereza ibiri bube nyuma y'igitego na mbere y'uko kijyamo so iyo excitement ikamutwara na mbere y'uko arangiza igikorwa nyacyo cyo rero icyo gihe yo ufite iyo excitement igutwara ikarenza decision making yawe birakugora cyane kuko urebye imbere y'izam turahagera national team barahageraga ariko uko gutuza no kufata the right decision no kubura amaso then ugatuza ukumva ko ni we mwami muri box ngira ngo nicyo tugifiteho ikibazo turahusha cyane ku mpande zombi n'amakipe menshi cyane akoresha wenda navuga abakinnyi b'abanyarwanda nayo ntabwo abona ibitego uko bikwiye kandi wabona je ikabona irahari wabona ubwo ukireba ibitego ukabona burahari ariko icyo kintu cyo gutuza no kwigirira icyizere ugasanga ntabwo gihari kandi igitego ntabwo bisaba ko ukoresha imbaraga nyinshi utekereza cyane ni ibintu bike mu gihe gitoye singira ngo rero muri club turacyabikoraho ni repetitions dukora no kubaha chance nyinshi cyane imbere y'izamu kugira ngo wenda kukamenyera ukaze gusa nyine bibaye rimwe kabiri gatatu muri match nk'iyi ishobora kuba yanarangiye na mbere hose ukabona birangiye bisubiye iwanyu kuri iyo kazi imwe igitego kikakora difference ngira ngo ntabwo biba bishimishije ariko tuba tugomba guhozaho ntabwo wavuga ngo abakinnyi n'aba siporo birukanye ntabwo bishoboka mutoza mu mukino wa mbere mwakinnyi n'ikipe ya Sunrise umunyezamu yari Emery mvuye kure atsindwa igitego benshi bavuze ko babonaga ari amakosa ye bwite uyu munsi ntabwo amahitamo ye yawe yabaye gahungu igitego atsinzwe kuba Emery atakinnye uyu mukino bifitanye isano na performance y'umukino wa Sunrise hanyuma uratubwira no kuri performance ya gahungu kuri iki gitego ya Emery ngira ngo ni umukinnyi wari umaze igihe adakina nibyo ona match ya Sunrise wenda ashobora kuba twarihuse cyane gusa niba bigaragara mu myitozo akenshi dukora selection bitewe n'uko abakinnyi bigaragaje myitozo so igihe twagombaga wenda kumukurikirana neza ahise ajya muri national team naho ntiyabonye game time
Gahunga ahubwo niwe wabonye game time kuko twakinye imikino ya gishuti Gahunga wari wikina kandi ayikina neza songira ngo twagombaga none guha Gahunga yo mahirwe kandi yakomeje no kubigaragaza myitozo kandi n'umukino nawe urimo kugaruka umaze igihe kinini cyane mu mvune songira ngo confidence yaduhaye twagombaga natwe ku kuyimusubiza muri match nubwo bitagenze neza ariko ngira ngo yagize match nziza muri rusange kuko hari saves nyinshi cyane yagiye akora navuga ko performance ya Gahungu yari nziza ikosa n'igitego cyo na ushobora kuvuga ngo ni Gahungu kubera ko ari we last man ariko buriya wanalize igitego ntabwo yanalize kwizamu gusubona n'intandaro yacyo umutoza twabonye ubushake kuri equipe ya Provo natangira kugira ku munota wa nyuma n'iki muri gukora kugira ngo equipe ya Police mu Messi yashize yarangwa no concentration nkeya iyo myumvire yo dushaka guhindura kubera icyo abantu batubona ko tumeze gutyo kubera icyo abakimwe bw'abantu babona ko mumeze gutyo kubera iki bumva ko byagenda kubera iki mwumva ko mwaza gusoreza kariyeri zanyu hano kubera iki so ngira ngo ni yo mindset ni yo myumvire turimo gushaka kurwana nayo kandi ngira ngo harimo improvement nubwo itaraba ijana ku ijana ariko byibuze hari ibimenyetso ugenda ubona ko wenda bizageraho bigakemuka imico wari uvuze ku maprofile buriya profile n'umusaruro ntaho bihuriye ushobora kuba ufite izina ariko ibikorwa bidasobanura izina ufite so ngira ngo iby'amazina bya profile ibyo ntabwo umuntu yabitindaho cyane ahubwo byakabaye byiza umuntu profile afite cyangwa yigeze kugira akomeje no kwirwanaho so ngira ngo nico tugerageza kurwana nacyo uyu munsi ni ekipe itari mbi ariko yego byaje biba afekta kandi nabwo ngira ngo rimwe n'imwe bakabigiramo uruhare so ngira ngo niko kazi gakomeye cyane mbere yuko twavuga ngo turatsinda mbere na mbere turatsinda gute turatsinda muri he style so ngira ngo rero ni akazi katoroshye na manota atandatu dutakaje ariko mu bikunda kubivuga kenshi hari n'abandi ngira ngo wenda bateye imbere kuturusha nabo bigeze kugira intangiriro mbi ariko uyu munsi ngira ngo wenda simvuga ko ariko bizagenda ariko bisaba ko nyine hari icyo gukora kugira ngo ibyo bihe bibi urimo biveho bibe byiza kandi twakwirengagiza ko nanone n'urugendo rero rwa shampiyona ushobora gutangira nabi ariko ukazasoza neza akabazo ka nyuma muri kiganiro n'abanyamakuru bakutwereka wavuze ko utarafata umwanzuro kuri captaincy kugera igihe ugomba gutangirira akazi akazi waragatangiye watoje match twabonye umunsi mugira neza we wambaye urasare niwe kapiteni wa eskizone niwe kapiteni wa polisi yungirijwe n'abandi hierarchy imeze ite oya na wa kapiteni turamudesida nje na prefera ko kapiteni byahura n'ibikorwa bimuntu akora kwa kapiteni ntabwo ari ambandi gusa nanjye nshobora kuyambara ariko ntari no mu kibuga mpagaze hariya hanze so ngira ngo kapiteni turacyabyigaho tuzafata icyemezo nyacyo gikwiye so turagira ngo turebe kwanza attitude ni iyihe ninde muntu ushobora kuyobora bagenzi be ninde muntu ufite mindset itandukanye n'iy'abandi ariko abo dufite kugeza aka kanya yaba Savio yaba Dominic yaba Migi ngira ngo baracyara abakapiteni bacu wenda Migi niwe tutaranouncing officially ariko abari bahasanzwe ni Savio na Dominic kandi ngira ngo tucyafite muri group tuzakomeza tugende turebe kugeza igihe tuzafatira umwanzuro wo kuvuga ngo uyu niwe captain noneho wa club gatoya kaka bonus kanyuma bo coach birahura n'ubundi n'icyo ngicyo cya ngabo yarabashije ni staff uzakoresha mu business hano mu buryo bubiri hari ubwo abakinnyi bwa bakitorera ugafata icyemezo bi cyangwa none so sinavugana none ngiye kubivugana bavuze none ibintu bizabiri intano so icyo gihe ngira ngo
icyo baradushinga no kuzabona official captain kandi muzamubona. Kwazifashe sakoze.